nagira nkubaza akabazo k'amatsiko nabisobanura abadukurikiye babikurikiye mu bavuga uguze ryari Ah bizagera aho banantwe bantwerere donc ibi urabizi bitagenda neza muri icyo gihugu cyose byo bita abanzi b'igihugu abo bita abanzi b'igihugu bose nababo bose na byitererwe ingabire ariko ikintu kibabaje nuko ntakuri twebwe banzi b'igihugu kaminuza rero yagombye kuba urugero bwo kuba yo mategeko ari yubahiriza kubona rero kaminuza iri mu bambere mu bicayo mategeko uRwanda rufite mu itegeko nshinga rukayagira no mu yandi mategeko mpuzamahanga rwasinye kaminuza ikaya ikaya ribata biteye isoni bara hari abantu bakora ibintu bagasebya igihugu cyacu bikambabaza ingabire akavuga ngo ndi umwanzi w'igihugu ariko umwanzi w'igihugu wa mbere ni umuntu ukora biriya bintu bisebya igihugu kuko biriya bintu ndakubwira ibaro wanditse mu cyongereza izindi za universite ziyisomye zizagaya uRwanda ikibazo dufite muri iki gihugu cyacu nibyo karasira kunze kuvuga bya munyangire byo guhakirizwa bya vuvuzera vraiment umuntu wari ufite ubwenge bwe aho kubukoresha yubaka igihugu akabukoresha gisenye kuko bira ntabwo arukubaka ni ugusenya kwirengagiza ukuri nkana uzi ukavuga ibintu by'ibinyoma ushaka gucisha abandi umutwe ushaka gufungisha abandi uwo muntu mbese abazi ko harimo atega umutego leta kuko leta iguye mu mutego w'ikamwumva ikajya gufata umubavi kawufunga induru ziravuga se mu Rwanda abanyamakuru bigenga barafunga abanyamakuru bigenga nta rubuga bafite kubera aba banyamakuru bacamakirijwe bagize gute bakagira ngo nibyo abo bantu ntabwo bakunda igihugu aba munsi y'amategeko wenda ari cyo tutagarutseho cyane tuvugaho dusa nkaho duca hejuru kwibaruwa mwanditse mwihuje mwa darufa umurinzi ndetse na pesi mbera kuri igice cya Bernard Ntaganda mwanditse mufatanyije nagira ngo use nkuri camo muri makeya kuko hari byo twe twavuzeho birimo gufata imirimo ndetse n'abari abajyanama b'ubuzima twe twagiye tubigarukaho ariko nk'ikindi twasize tutavuzeho nagira ngo kigarukeho hanyuma tubibwira abanyarwanda badukurikiye muri kano kanya ibitekerezo byawe bitanga icyerekezo urimo kuko hari n'igihe bya niho uzanasanga hari igihe abantu bakora nk'ubushakashatsi ugasanga cya gitekerezo yatanze kirimo barimo barakiga kuvuga ariko cya gitekerezo umunyeshuri yatanze uzi ko ari cyo dushobora kukibyazamo donc nantu batwariza ubwenge umuntu agomba gutanga ntabwo ari ahantu habihame rimwe ni kabiri ni hahandi haba ibitekerezo binyuranye hakaba deba zimwe zishyushye nziza njye nkunda cyane bakaza kuvoma ikintu kizima niho hantu bavumburira kubera zampaka abantu bajya nuko rero ni hahantu n'isi ubwayo navuga ko ari nk'isi yihariye abantu batanga ibitekerezo binyuranye uri wese atekere avuta n'igitekerezo afite ku mutima kumva rero abantu bagombye ko baba bari muri uwo muco ari bo babwira umwe muri bagenzi babo ngo ntuza ntukaje uvuga kuko ibintu bamubaje barange narayisomye kubwira umuntu ngo ntugatanga igitekerezo cyo kuvuga uburyo umunsi w'independence ugomba kuba mu Rwanda ntugatanga igitekerezo noneho ikintu cyanshekeje ubuzima bwihariye bw'umuntu ku giti cye umuntu aravuga ati ngewe sinshaka kurongora umunyarwanda kazi kubera impamvu ze asobanura hanyuma ugasanga university iramubaza ngo ntukaje uvuga ibyo ubuzima bwe privé biteye isoni nakamubwira niba ari ikintu ntagaye giteye isoni nagaye cyanagayishije university yacu ibaro yanditse no mu cyongereza abandi bantu izindi za universite zizisomye zatugaya uRwanda rujya ruza ku myanya yo hasi muri za kaminuza bakavuga ngo za kaminuza iri yabaro yo yatuma tujya ku mwanya w'inyuma hasi ya za kaminuza zose kuko biteye isoni ko babwira umuntu wivugira ku buzima bwe private akavuga publicoma bakamubwira ngo turaguhana kubera ibyo ngiye byo kuvuga ubuzima bwawe muri kaminuza baradusebya reka nkubwire ese byo buriya biriya bintu reka mbabwire buretse kunca biriya bintu birasebya igihugu cyacu bimwe biteye isoni karasira naramukayirukanwa kubera iri yabaro wabanditse iri yabaro ikajya mu karubanda universite y'uRwanda bazayica amazi biteye isoni nari ngiye kuvuga ubundi ashobora gutanga igitekerezo kuri bidasa nkaho kumvikanisha igikorwa cyabaye mu Rwanda kari ikintu kirenze ubwenge bwa muntu kuko yaravuze ati ubwicanyi bwabaye ku isi butandukanye nta hantu twigize twumva abantu abanyagihugu aribo babwikoreye ariko mu Rwanda biratangaje kubona abanyarwanda b'ubwabo aribo bicanye si nk'uburyo bwo kugaragaza ko ibintu byabaye mu Rwanda ari ibintu bitoroshye abantu bose badakwiye gukerenza
No, igitekerezo reka kubwira ikintu yavuga icyo ari cyo cyose umwarimu muri kaminuza kuko wavuze amategeko reka ngarukira ku mategeko. Wavuze uti itegeko nshinga nituruhindura abanyarwanda bakiberaho gutyo nta burenganzira bafite. Ariko njye nibutsa abantu uRwanda ntabwo arakarwa. Hari andi mategeko mpuzamahanga uRwanda rwasinye. Hari amategeko uburenganzira bwa muntu. Nujya kureba ingingo ya 18, ingingo ya 19 muri ayo mategeko. Avuga ko umuntu wese afite ubwisanzure kandi uRwanda ayo mategeko rwarayasinye. Rugomba ro kuyubahiriza afite ubwisanzure mu gutanga ibitekerezo mu kwemera uko ashaka ko akagutangaza kandi ntagire ubimuhora dufite impact pacte international ini ni pacte reba nani ibintu bya politique n'ubuzima rusange bw'abantu iyo pacte nayo nujya kureba mu gingo ya 18 na 19 Nayo iravuga ati umuntu afite uburenganzira bwose bwo gutanga ibitekerezo bye nta ugomba kubimuziza nujya muri Charte africaine des droits de l'homme ukareba ingingo yayo ya 8 ivuga ko umuntu afite uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo bye ntihamugira umukoma imbere ntihagira umuvuga ayo mategeko mpuzamahanga yose maze kuvuga uRwanda rwarayisinye rurayemera nujya mu itegeko nshinga urasanga uRwanda ruvuga ko amategeko mpuzamahanga rwasinye yemerwa nk'andi mategeko mu gihugu nuko uvuga rero ko itegeko nshinga ntabwo uRwanda ntabwo arakarwa hari amategeko abari rusange ku isi yose n'uRwanda rugomba kwizikubahiriza byanze bikunze kaminuza rero yagombye kuba urugero bwo kuba ayo mategeko ari yubahiriza kubona rero kaminuza iri mu bambere mu bicaye ayo mategeko uRwanda rufite mu itegeko nshinga rukayagira no mu yandi mategeko mpuzamahanga rwasinye kaminuza ikayaribata biteye isoni hari abantu bakora ibintu bagasebya igihugu cyacu bikambabaza ingabire akavuga ngo umwanzi w'igihugu ariko umwanzi w'igihugu wa mbere ni umuntu ukora biriya bintu bisebya igihugu kuko biriya bintu ndakubwira ibaro wanditse mu cyongereza izindi za universite ziyisomye zizagaya uRwanda tubijyanirane n'itangazamakuru naryo riza mu buryo bwo gutanga nyine uwo mwanya wo kwisansura no gutanga ibitekerezo bisa nkaho ibiri itangazamakuru ribigerageje naryo rijya mu kato cyangwa se rigahindukana ryo umwanzi w'igihugu ndafata urugero hari ikinyamakuru kimwe umwe mu ba nawe ni karasira banabivuzeho yaravuze atahubwo mu minsi mike yatuzabona kangura cyangwa se yanavuze kandi nakagifata ati nyifata nk'ibinyamakuru byabanje nka kangura yavugaga rushyashya byari bitewe n'iki ni inkuru yari isohotsemo cyane cyane yasaga nkaho iri gukora propaganda kuri barafinda bashaka kumwangisha itangazamakuru bavuga ko abamuha umwanya ari bakoresha imvugo izazinde twamaganye ubushize twavuze ko zidakwiye mu rubyiruko kuba zikoreshwa ariko abantu b'abanyamakuru abantu basanzwe bafata nk'abantu bafite ubunararibonye mu itangazamakuru kumva bakoresha ayo magambo nk'ayo ngayo ni nacyo hari nyirango yashingiye havuga ko byaba ari nkakangura y'ubu naho nagira nkubaza akabazo k'amatsiko nabisobanurira abadukurikiye babikurikiye mu bavuga uguze ryari bizageraho banandwe bantwerere donc urabizi bitagenda neza muri icyo gihugu cyose ibyo bita abanzi b'igihugu abo bita abanzi b'igihugu bose nababo bose na byitirirwa ingabire ariko ikintu kibabaje nuko nta kuri twebwe banzi b'igihugu abanzi b'igihugu n'abantu bakora ibintu bishobora gutuma ku rwego rw'amahanga igihugu cyacu kigawa abo bantu bajye babyumva iyo tubivuga ntabwo twanga igihugu ahubwo tuba tugira ngo babikosore kuko nk'umunyamakuru nkuriye naracyumvishije umunyamakuru nubahaga kuko najyaga mufata mu bantu ba mbere b'inararibonye b'umuhanga arahandi narimwumvishije yakoraga akora akazi ariko ushobora kwimvaza uburyo yaba yarahindutsemo cyangwa wenda ikibazo dufite muri iki gihugu cyacu ni ibyo karasira kunze kuvuga bya munyangire byo guhakirizwa byavuvuzera burema umuntu wari ufite ubwenge bwe aho kubukoresha yubaka igihugu akabukoresha gisenye kuko bira ntabwo arukubaka ni ugusenya kwirengagiza ukuri nkana uzi ukavuga ibintu by'ibinyoma ushaka gucisha abandi umutwe ushaka gufungisha abandi uwo muntu mbese abazi ko harimo atega umutego leta kuko leta iguye mu mutego w'ikamwumva ikajya gufata umubavu ikawufunga induru ziravuga zi mu Rwanda abanyamakuru bigenga barafunga abanyamakuru bigenga nta rubuga bafite kubera aba banyamakuru bacamakirijwe bagize gute bakagira ngo nibyo abo bantu ntabwo bakunda igihugu ndoko ndagira ngo mbigishe gukunda igihugu ni ukubona ikintu kibi gishobora kwanduza isura y'igihugu ukakirwanya ukavuga ukira kintu cye gukorwa ukacyamagana ukanga ko kibaho kugira ngo isura y'igihugu cyacu igaragare neza naho gukora ikintu ukaba ufite gushaka gushimisha urimo bashuka bakazatuma bakora ibintu bizatuma igihugu cyacu kigawa ku ruhando rw'amahanga ndagira ngo mbwira ko nta kintu kinshimisha nk'uRwanda ruvugwa neza
rero ikintu cyose cyatuma igihugu cyacu kivugwa nabi ndakirwanya wakirwanya akaba bitwa umwanzi w'igihugu babandi bashuka abantu bavuga ibintu bitari byo birwa bahakirizwa ngo bakumva ko bakunze igihugu kandi ibyo barimo bakora baratuma igihugu cyacu kigaho ku rwego rw'amahanga bivuze ko babikora babizi none se urashaka kumbwira ko gataratazi ko umubava atari uwanjye bizi neza ariko agiye kubivuga ariko ari ndimo niga ntuzi itangazamakuru hari abantu batubwiye ko itangazamakuru ari natural journalism is natural of seeking search searching truth donc diharanira gushakisha ukuri umuntu ni gute yihanagaza akaba yatangaza ikintu abizi neza ko nta bushakashatsi yagikoreye wenda ngamenye ko ikintu ari ukuri agitangaza kandi ariwo mwimerere wo itangaza makuru akavubwira haro ubushize natanze ikiganiro nsaba nti ibintu byampangara ngo hangare ku masosiyo media tubice ntacyo bitumariye birakurura urwangano rwike ku munyarwanda tubicikeho hari undi muco abanyarwanda batoye nabwo ngira ngo mbasabe bacikeho umuco wo guhakirizwa ukarenga kukurukuzi ukabeshya ngukunda ugaragare neza erego ubwire ese we ntabona kuko kuri muhakirizwa wenda arabikora kubera mu nyungu ze afite ako kanya arabikora ariko nubwo abikoze neza ko nawe ese wamuhaye icyuho wamuhaye icyo cyo gukora icyo yashakaga gukora nubundi kuko dufata urugero kuri bya karasira yazamuye nyina avuga ati dore byatangira aha barabanze bavuga ibi buri kiraho ikinyamakuru kiravuga wikeye minister aravuga none university fashe icyemezo donc urumva abantu bakereye icyuho cyo kugira ngo bakore icyo bashakaga gukora ariko iherezo ryabyo ni iki nuko bakora ibisebya ikihugu ndagira ngo mbwire abo bantu bishyize imbere bumva ko bakunda igihugu kurusha nta munyarwanda ukunda igihugu kurusha undi twese dukunda igihugu cyacu kandi igihugu cyacu wakwanga igihugu cyawe usubwa kundi iki kindi Rwanda ni igihugu cyacu twese tugikunda kimwe ndagira ngo mbwire abantu kubera inyungu zabo bwite bakora ibintu bituma igihugu cyacu gisebwa ku ruhando rw'amahanga babicike umuco wo kwikundisha wo guhimba wo kubeshya wo gucamakazwa uwo muco wo guhakirizwa ntucikwe mu gihugu cyacu ibintu bikorwa ku murongo hari amategeko itegeko turyubahirize buri wese nagira umuntu ubundi ibyo binyamakuru birantangaza urabona ibinyamakuru bijya ku gasozi bikavuga turi umuntu bamuca umutwe icyo kinyamakuru hari amategeko dufite ubundi ribu ntabwo agombye gutegereza ko umuntu ajya kurega y'ubwayo mu nshingano zayo bagombye bagomba gukurikirana ibyaha ukavuga ati kiriya kinyamakuru cyarenze ku itegeko ariko dufite ibinyamakuru hano n'abanyamakuru bafite uburenganzira busesuye bwo gukora nkakangura nk'uko professeur yabivuze karasira biratangaje kandi birababaje none ugategeze ese abantu amateka ntacyo atwigishije yusubiye inyuma mu mateka iyo kangura ntabwo twabonye ibyo yakoze muri iki gihugu cyacu kubiba urwanda ntitwabonye byageje igihugu cyacu ese uyu munsi mu mateka y'icuraburindi igihugu cyacu cyanyuzemo dukeneye umunsi itangazamakuru nanone ryo kubiba inzangano ryo gucamo abantu amacakubiri dukeneye abantu birirwa kuri za social media birirwa bacamo amacakubiri mu banyarwanda babiba urwango mu banyarwanda sibyo mu Rwanda turabikeneye uyu munsi turabikeneye kugira ngo umuntu akunde agaragare neza ariko ngiye bureka nkubwire ubuyobozi nibwo cyaraho icyo kibazo kuko niba abo bantu bahari akaba ari amategeko ubuyobozi nibugira icyo bubakoraho aho nuho ikibazo kiri kuko ahita arashyekerwa nyine arashyekerwa akahita avuga ati ntacyo nimbikora ntacyo bazantwara ni ntuka ingabire nka mwandagaza akavuga ko ari umwanzi w'igihugu kora ko n'undi mufata nk'umwanzi w'igihugu ntacyo bizatwara ariko ikibazo ntabwo ari ingabire nubwo burere nibyo turimo dushyira mu mitwe y'abanyarwanda nibyo hazashobora kuza impunkubutsi ugasanga umuriro uratse nko kwatse 94 kubera ko abantu bagiye bumva ntacyo bitwaye abantu kanaka ntacyo arimo aravuga abatutsi aravuga ko ari inyenzi ko bafite imirizo bafite amatwi bakamwihorera noneho wa muntu udafite ubushobozi bwo gukora iryo sesengura niba mubwira bati wa mututsi mwice kuko barangije kuvuga ngo ni inyenzi afite amatwi afite iki azahaguruka ajye kubikora avuge ngo nibyo koko ndavuga ati ingabire ni umwanzi w'igihugu uva ko ibyo bintu ari byo koko kubera ko hari ibintu byakozwe abantu bagiye bahembera hari amategeko abantu ntibabihanirwe nge ndasaba ubuyobozi bw'igihugu cyacu guhana abo bantu bose biha kugaragaza ko bakunda igihugu kuturusha natwe dukunda igihugu cyacu twibyo tuvuga ni ukugira ngo bikosorwe twubake igihugu kigendera ku mategeko abanyarwanda twumve ko tureshya imbere y'amategeko ndabwo ntihagire umuntu wumva ko
ashobora kuvuga bikemerwa ako bakarundi udafite n'uburenganzira bwo kuvuga abanyarwanda twumve ko dufite uburenganzira bumwe bungana amategeko tureba kimwe ukoze icyaha wese agihanirwe ako hatavuga ngo uriya we ntagomba guhanwa uriya we ibyo bintu bicike kuko nuko biba amacakuri mu banyarwanda bamwe nabanze b'igihugu narivuze ubushize bamwe nibigarasha abandi ni ntore abandi ni ramwe ibyo bintu nibicike mu banyarwanda kuko kandi birororwa n'icyo uratezwe imbere n'iki n'izo za social media nabo batangamuza nabo banyamakuru bigize inararibonye gukunda igihugu kurusha abandi twese dukunda igihugu kimwe ubuyobozi bw'igihugu cyacu ndagusaba nibukore ku buryo umuntu wese aba munsi y'amategeko wenda hari icyo tutagarutseho cyane tuvugaho dusa nkaho duca hejuru kwibaruwa mwanditse mwihuje nka darufa umurinzi ndetse na pesi mbera kuri igice cya Bernard Ntaganda mwanditse mufatanyije nagira ngo use nkuricamo muri makeya kuko hari byo twe twavuzeho birimo gufata imirimo ndetse n'abari abajyanama b'ubuzima twe twagiye tubigarukaho ariko nk'ikindi twasize tutavuzeho nagira ngo kigarukeho hanyuma tubibwira abanyarwanda badukurikiye muri kano kanya nibyo twasohoye itangazo rigaragaza ko ngo dusubiye inyuma muri coronavirus ko icyorezo cya coronavirus muri iyi minsi iri gusanga kibasiye cyane rubanda giseseka kubera nyine bwa bushobozi buri hasi ariko kikaba kibasiye cyane muri za kasho za polisi ndetse tukaba tutatinya no kuvuga ko gishobora kuba kiri no mu biriya bigo by'inzererezi hariya abakene bafungirwa bikitwa ngo ni inzererezi ko bishobora kuba biri mu magereza kuko kuva icyorezo cya corona virus cyaba bafunga nta muntu ugera kuri gereza nta uzi ukuntu abafungwa babayeho niyo mpamvu muri iryo tangazo twasabye ibintu bugera nko kuri bitatu bimwe nabivuze ko icyo ngira ngo ngaruke tutavuze cyane cyambere abagororwa nabo mwakize nuko abagororwa bakongera gusubizwa uburenganzira bwo gushyikirizwa bya hari abagororwa baba bari muri gereza yako bafite uburwayi bukomeye baka muganga akabandikira guhabwa ibiryo abagororwa uyu munsi ntawe uzi uburyo babayeho ameza amaze kuba benshi kuko nta bantu babageraho twe twasabaga leta ko abagororwa basubizwa uburenganzira nkuko nabivuze ubuzima bwose nibwongere busubiremo ariko abantu bongere ingamba mu kwirinda icyorezo cya coronavirus ni muri urwo rwego rwo twavuze tuti n'abagororwa bari basanzwe bafite uburyo imiryango yabo bagera bikabishyikira ibyo kurya bagereho bashobore kubona iryo funguro ryabo ribunganire kuko ikindi nuko muri za kasho n'ikintu cyantangaje n'ibyo byandi nigeze kuva mu gahanya donc kuko tugira abayobozi bacu bakadufatira ibyemezo bagafite ibyemezo ugasanga ni byiza ariko nko gushyira mu bikorwa bikagorana mu kwezi kwa kane cya coronavirus cyari kirimbanyije ubushinjacyaha bwasohoye inyandiko ubushinjacyaha mukuru asohoye inyandiko aravuga ati ubu ngubu gukora icyorezo cya coronavirus kugira ngo twirinde ubucucike abantu bafungiwe ibya bafatiwe ibyaha byoroheje abantu bashobora bafite ibyaha bishobora gutanga ingwate abo bantu bagiye gufungurwa kugira ngo tugabanye ubucucike mu makasho ya polisi uyu munsi icyorezo uri kujya kubona ukabona abantu 65 bari muri kasho bafite icyorezo cyaje bafite icyorezo cyabageze ko bararwaye ikintu cyantangaje nuko iryo nubwo ubushinjacyaha bwasohoye icyo cyemezo iyo nyandiko ubwigeze bishyira mu bikorwa na rimwe nawe ubwawe ngira ngo wari ufunze muri icyo gihe cyasohorwaga uzi uko mwari mucucikiranyije umva rwose hari icyo bita wenda ubwato kugira ngo ugabanye ubucucike nuko ubwato buca muri gereza ubwato dukurikiye wenda batarafungwa ni ukuntu abantu barara bicaye bagereke donc bakurikiranye abazi ubwato bw'utuvure ni utuvure tubari duto babaza mu giti none abantu bajya kwicara ku buryo nta bushobora kwicara iruhande rw'undi mu bwato rero ni ukwicara gutyo nta munsi n'umwe nkigera muri gereza twigize turara tutari mu bwato urumva rero icyo ni ikibazo gikomeye kandi nyamara iyo nyandiko y'ubushinjacyaha yari yarasohotse none uyu munsi biragaragara ko intuza amakasho coronavirus imaze kuhagira indiri ku buryo hari n'abantu bamwe bari kunanirwa kuza kuburanishwa kubera ko ngo bashyizwe mu kato n'ejo uvuwo muntu avukirwa bwa burenganzira bwe niwo muntu yari akiri ku minsi 30 iminsi 30 ikarenga atarashobora kugezwa imbere y'umucamanza ngo arebe niba koko uwo muntu agomba gufungwa cyangwa atagomba gufungwa uburenganzira bwe burahonyowe bamushyize ahantu afite ibyago byinshi byo kuba yakwandura cya cyorezo cya coronavirus urumva rero hari byinshi hari akaga kenshi bamushyizemo kandi nyamara bimaze no kugaragara ngira ngo uriya muryango wita ku by'ubuzima w'isi OMS yamaze gutangaza yuko ahantu hari abantu benshi kandi hakaba umwuka mwinshi udashobora gucamo hatarayiri
mwuka mwiza udashobora kwinjiramo neza hari amahirwe menshi uko abo bantu bari aho hantu bahuriye aho hantu bashobora kwandura icyago cya icyorezo cya coronavirus cyane bageze byako akagira uwinjiramo ayifite urumva rero ni ikibazo gikomeye akabara amavu mu itangazo ryacu twasabye tuti leta nifate ibyemezo bisanzwe leta no umubyeyi duhiro twihanze amaso icyambere ubushinja cyane bugenza cyane ubushinja cyane bushyire mu ngiro ibyo bwatangaje nibagabanye ubucucike mu magereza abantu bafungiwe ibintu byoroheje abantu bashobora gutanga kosiyo abantu bafungurwe bakurikiranwe bari hanze ndetse no tujya mu magereza nayo harimo ubucucike narafunzwe ndabizinze ubucucike bwari mu magereza ukubungana n'uyu munsi ntabwo bwagabanutse bwarushijeho kwiyongera uko nakomeje kumva umukomiseri jenerali w'amagereza akomeza kubivuga niba abantu hari abantu benda kurangiza ibihano hari abantu nabo barimo bafungiwe ibyaha byoroshye ndetse hari abantu mukanye navugaga nti ibintu bituma isura y'igihugu cyacu itagaragara neza byari bikwiye kwirindwa hari abantu bafunzwe kubera ibibazo bya politiki hari abantu bafunzwe abanyamakuru nka cyuma afunzwe byatangiye ari ibintu byaha byinshi finalement babureze icyaha kimwe ngo kinyandiko mpimbano kandi umuntu niba arashyizeho nkuko wiyandikishije muri RDB ugakora uRwanda urabona ufite ikintu cyanditseho mu bavu naho agakora ikintu cyanditseho ishema ntabwo byagombye kubica cyo kumufunga kuko muri RDB aranditse nk'umuntu ubikorera ndo ngurumva abantu bagenda bagashyira abo bantu bose ndahera kuri abo batuma isura y'igihugu cyacu igaragara nabi abo bafunga ibyaha bya politiki abo banyamakuru ni bafungurwe abandi bendaga kurangiza ibihano byabo abandi bafungiye ibihano byoroheje bafungurwe hanyuma amagereza ubwo bucucike bugabanukemo abo bantu barindwa icyo cyorezo cya coronavirus bahabwa imbabazi basubire mu buzima busanzwe abantu bakira igihugu bakurikiranwe bari hanze barangiza ibihano byabo bari hanze hari ikintu baravuze cyo kuvuga ngo bazashyiraho ibintu by'imiringa sinzi aho cyaheze sinzi niba muri bya byemezo dusezeranwa by'ibintu byiza bizakorwa ariko ahita mu magambo no mu mpapuro gusa ntibisohoke ariko nk'ibyo byagombye kuba ari ibintu byafasha kugabanya ubucucike kuko n'abantu nubwo baba bafunzwe ariko abari abanyagihugu kuko niyo bari muri gereza leta ibitaho igatanga ikabatanga amafaranga menshi kavuga ni leta ntigabanye amafaranga aho bantu bugabanye imiryango yabo bitaho hanyuma ibikijije nicyo kibazo ugarutse kuri cyuma ariko nagira ngo utubwire icyaha cyo kinyaniko mpimbano nkuko wari ubigarutseho ubundi umuntu yashinze kampani tujya tubona n'abantu bakoze amabaji biyanditseho bakagenda bayambaye ko umuntu yakwandika iyi baji iriho Shema TV numva nta gitangaje kirimo ariko nkuko uri kubivuga nyine inyandiko mpimbano ubona afungiye iki kuvuga ngo mbona afungiye iki cyereke kujya gushaka abamufunze ndongo ni nk'igitekerezo cyawe nkuko ubibona kuko iyo uri kuvuga ngo ni inyandiko mpimbano nyine nkuko twari tubisobanuye hari icyo ubona uba ushobora kuvuga uti byanze bikunze yaba ari iki ahubwo ni uburyo butaziguye hari ikintu buri gihe mpora nirinda ye ntari kumwe n'umuntu ngo umenye kiri mu mutwe w'abe yanakimbwiye iyo kiri mu mutwe w'icyo sinakimenye iyo umuntu atambwiye ati ngewe impamvu nafashe cyuma nkemeza ko agomba gufungwa n'iki nirinda kumushinja kuko ibyo bintu sinjya mbikora cyuma yari umunyamakuru wakundaga gutangaza inkuru zimwe muvuga ngo zikakaye sikakaye ari umuntu ukunda gutangaza inkuru zo muri banyako abantu basenyerwa abagore bafashwe ku ngufu ba bantu basenywe bakajya kuba mu myobo cyangwa mu biti donko urumva ari wa muntu utangaza inkuru zikakaye za nkuru ba banyamakuru bandi bavuga bati ibyo yigeze no kunyorereza message yari abandi barimo bamubwira ngo ariko kuki uvuga ibyo bibazo gusa ngo wagiye uvuga ibyiza ni byiza rwose kuvuga ibyiza hari igihe cyo kuvuga ibyiza kugira ngo abantu banamenye ariko reka ihangane nguce mu ijambo njyewe ntago abantu bavuga ibyiza nabo ntago babivugishwa n'icyo barabyishyurirwa wowe nujya kubivuga uraba uri kubafasha kugiye ubundi itangazamakuru ntabwo uri directinga icyo abantu bagomba gukora kuko umuntu igitangazamakuru nicyo kigomba gukora ikintu cyose kizi ko kiri mu kuri naho byo kureba ngo ngibyiza ibyiza hari abantu babyishyurirwa bafite kuri budget z'igihugu babyishyurirwa abo bantu nibagende babivuge ariko hari ibintu bati nta muntu uzakwishyura ngo gende nta muntu ushobora kumbwira ngo gende ujye kwa ingabire ujye gukora inkuru nta muntu uzambwira ngo gende ujye kureba umuturage uwo ngo wagiye hasi wadaye mu gishanga ngo gende umukore inkuru nta leta n'imwe ibaho yabiguhembera ahubwo igihembo cyabyo dukomeze urugoro nibyo nakubwiraga byangora kwemeza impamvu afunzwe ariko mbere agitangira bari bamureze ibyaha byinshi bigeze muri 4-5 nishimiye ko nibura byose babikuyeho bagasigaza icyaha kimwe
igihangayikishije wenda nuko ataraburanishwa ndizera ko azashobora guhabwa itariki cyo kuburanisha kuko nabajije bakambwira ko batarampa itariki cyo kuburanishwa ariko ubundi ntegeza ko icyo kintu cy'inyandiko mpimbano ari icyaha mu by'ukuri badashatse kumurenganya simvugira ubutabera burigiye ngabo zabisobanura ariko ntabwo umuntu ufite company izwi akora n'urupapuro ruriho atete donc ibirango akora urupapuro ruriho ibirango yakwandikira akakwandikira kuri urupapuro ruriho ibirango bye kuko bya birango yabishyize muri RDB yabyandikishijemo ntabwo rero nkuko bavugaga mu kanya nibo umuntu afite badge akayiha n'umushoferi umutwara akayiha n'undi muntu bakorana muri company ubundi byo ntabwo byagombye kwitwa inyandiko mpimbano kereke baba bavuga bati Ishema TV ntabwo ryanditswe muri RDB ntabwo rizwi n'ikintu kitazwi wende cyo giye bari kuvuga bati yagiye kwandika yasohoye inyandiko ziriho antete aha nabantu bakorana ibintu bitemewe ariko we ni kampanye y'ubucuruzi yanditswe atanga imisoro iyo hari cyo yinjije ahemba abo bantu babana ntabwo mbona uko umuntu yakora inyandiko ziriho ibirango bya kampanye ye bikitwa inyandiko mpimbano nta ntekereza kandi nawe uzu umuntu ashobora guha ikarita na capacity y'icyakeneye kuko niwe ufite inyungu mu guha umuntu ikarita niba umuntu ari umushoferi kuba yaba n'umunyamakuru nta gitangaje kirimo ahubwo byaba ari na byiza kuko biramworohereza akazi biratuma aba akazi arakora akazi imirimo ibiri icyarimwe niba agiye gutara inkuru ntakenera umushoferi yijyane ibyo ni ibintu byose umuntu ufite company n'umuntu ufite business wari wese ashobora gutekereza mu nyungu zo kugira ngo ayizamure akavuga ati giye ubwo mfite iyi company ndashaka umukozi ufite ibintu bibiri ushobora kugira akamaro ubutabera buzaba ubutabera koko niyo ubutabera bukorerwamo ukaba ubutabera bwigenga ku buryo cyuma zahabwa ubutabera agafungurwa kandi ubutabera nyabutabera umuntu ahawe ni n'ubutabera budatinze kuko buryo iyo umuntu agukize muri gereza umwaka ugashira atarakuburanisha burya nta butabera nabwo bwo niyo nyuma y'uwo mwaka yagufungura ntabwo umwero wari umaze umwaka muri gereza nta butabera bayaguhaye kuko hari ibintu byinshi byabyangiritse nuko kuri cyuma reka twizere ko azahabwa ubutabera burimo kuburanishwa vuba kandi buri muntu no kureba koko gusuzumana ubwenge n'ubushishozi nuko yagomba itegeko bibahirizwa bakareba niba koko icyo kintu bamureka cy'inyandiko mpimbano ari cyo.